mana ubuzima bwanjye kuki mora mbubirira icyuya ariko mwanga nkaburara ibyo bituma nanirwa let me say hallelujah mwanza ari byinshi nyumva reka mbivugire imihanda uwo mukire aracyari umukire aracyari umukire ariko twaranye twajyanye nimugoroba agahita yurira imodoka agahita afata imodoka ye agahita acomoka umwe nuko ngofero ugasigara agatanyishyuye akenshi bakunda kuvuga yuko muri no industry usanga aba young talents bari very talented ariko kujya kuri spotlight bigoye uwo bona biterwa n'iki ngiyewe hari turacyagendera muri ya ritmi nibyo byanyabyo akaga ni gahangana iyo biza kuba ibindi wari gukora iyo bwaba The Choice Live. Let me say hallelujah. Ubanza ari bw'ijuru rya nyumva. Reka mbivugire imihanda. Nta wamenya n'ejo byakunda. Let me say hallelujah. Nubwo waba umwuka wa nyuma. Njye nzi ko ni nyuma ya zeru. Yabikora maze nanjye nkifunga. Let me say hallelujah. Nubwo biba bigoye. Let me say hallelujah. Rimwe wabona mbisoje. Let me say hallelujah. Yeah. Let me say hallelujah. Rimwe wabona mbisoje. Tugende. Mana ubuzima bwanjye. Kuki mora mbubirira icyuya. Ariko mwanga nkaburara. Ibyo bituma nanirwa. Let me say hallelujah. Reka mbivugire imihanda nta wamenya n'ejo byakunda Let me say hallelujah Nubwo waba umwuka wa nyuma Njye nzi ko ni nyuma ya zeru Ikora maze nanjye nkifunga Let me say hallelujah Nubwo biba bigoye Let me say hallelujah Rimwe wabona mbisoje Remedio kwa ngofero. Yeah. Ako kaboro karanyubatse. Muri waragiye uranyandika kabisa. Ngo mana kuki ubuzima bwanjye mora mbubirira icyo ariko bikanga. Narangiza nkaburara. Wenda kuburara byo. Byanga gute niba utaburara. Utaburaye niba byanze. Oya. Bakora n'utuyobye. Oya ariko uno murongo uraremereye mwana. Niki gishobora kutuma umuntu abira icyuya yakoze aka kabura. Anyway yari true story ngiye nakoraga ahantu ku kibuga. Bosi nakoreraga muzanira abakiriya b'imodoka ariko tukagira amafaranga tuvugana ku mukiriya then nkahamagara kugira amafaranga ariko twaranye twajyanye nimugoroba agahita yurira imodoka agahita afata imodoka ye agahita acomoka umwe nuko ngofero ugasigara agatanyishyuye ngiyewe akagenda we yishimye niyo mpamvu navuze nka bosi bifuza kutubanira ngo duhere tubasetsa mu kuduca akazi aba badukure muzitsa that's why rero niho umurongo wavuye Nuvuga ngo yavuze ngo mana kuki ubuzima bwanjye mora mbubirira icyuya ariko bukanga nkaburara so rero yahoraga hamagara abakiriya ariko stil umukiri ngagari gatayo imodoka ikigendera waga kandi we yakoze already yinjije ariko ngiye wagahita atasha nishimye wamusekeje uwo mukire aracyari umukire aracyari umukire ubishaza ubishaza nayo no mutipe ndamwemera cyane yitwa Remedy ni umuhanzi w'umuhanga cyane akenshi bakunda kuvuga yuko muri no industry usanga aba young talents bari very talented ariko kujya kuri spotlight bigoye uwo bona biterwa n'iki ngiyewe hari turacyagendera muri ya ritmi ivuga igihe niko nange mbifata mpamya ko wenda hari n'abashoboye babigezeho yego hari n'abubona nyine batabidizavinga babigezeho so igihe cyacu kiratandukanye abo bashoboye babigezeho baduha icyizere tukavuga duti bon nubwo bano batabishoboye ariko kaba barabigezeho ni amahirwe yabo ariko dukurikije n'uriya runaka nawe ushoboye nange igihe cyanjye kizagera simpamya ko hari ikindi kibitera kugira ngo umuntu atajya kuri spotlight ahanini iyo wakoze icyo ushoboye imana na ku blessing niko njyewe nicyo kimfasha kwirinda depression yego fresh hari nk'abantu ubona bageze kuri spotlight batabikwiye Oya ntago mbihamya ko batabikwiye kuko ntago guhikina abanyarwanda bakagishima cyangwa se si n'abanyarwanda gusa kugira ngo bagishime
kuko ntago wagiye ngo uheruse umuntu w'umusanzu utuye hasi ngo umuheruse kwa ngo gikunde ahubwo mpamya ko kuba cyabashije kumugeraho izo mbaraga rero cyazagiteye nicyo gituma babikwiye ashobora kuba atabikwiye mu buryo ari talented ariko izo mbaraga ziri behind akaba ari cyo gituma ababikwiye nyine yo twebwe impamvu tutabikwiye nuko yindi izo mbaraga tutarabigeraho nuko izo mbaraga ziba zitabaraboneka rero nta muntu utabikwiye ahubwo imbaraga ziratandukanye n'imigisha y'Imana n'igihe kizagera isaba cyane tubaza gukoresha gitari cyane kubera ko nta nubwo ari kenshi ubona abahanzi benshi babazi kuririmba ariko gucuranga abenshi ugasanga biragoye ubita kandi kapo rugatora Nibyo byanyabyo akaga ni gahangana iyo biza kubibindi wari gukora iyo bwabaga byari no gukunda kitabaza amahanga maze ukongeraho imyaka ukirerera abana niwari gukunda yuko nitwa n'amatsiko Ibyo wakoze ukiriho wagiye igihuke newe Iwari kwicisha imbeho papa ngo akunyagwa akiri muto wari kugenda umeteyo Iyo nza kuba hari icyo nzi wenda nari kuba shikosi simbe narahawe umwanda nabo mwasangiye byose sinari kuruhanya Nari kuba mbibona neza komaza simbura mashere cyane ko tutari tworoye urya ngo nikica kagira mubiye iyo uburetseho nkakura nkajya nkuhimbira hano nubwo byanga warakoze kumbyara iruhukire maze unyurwe n'injya mama Uzamora kumutima Nubwo nakuze ishusho yawe yo nyibonamo Yesu ziko nabuze numa ifoto yawe Fasha ujye unsengera na nyuma y'isi nzabeho Nzakuboneho Nkubereyo Umekeho gatoya Numva uko biryoha Nzakuboneho Mujobere yo, umekeho gato ya, numva uko biryoha Basi nsezeranya, niba utari bubabazwe nanjye Ngiye kukubaza, ngutonganya mubyeyi wanjye Mbere y'uko unyibaruka, burya iyo ubanza ukambaza mawe Sinari kwemera, kubyara umwana utazakuza Gusa Imana papa senga Yo yahinduye amateka ikora ibyo batakeka imuhunda aradukunda njya mubabaza kenshi akamfata nkaho ndi umwe ku isi akankosoza ineza iyo mbabaye ntabwo aryama ahora kumava asenga asengera kuzongera kubonana nawe nagufata nka mukeba yananumye ngo ngusuhuze Burya ngo nikica kagira mubiye Iyo uburetseho nkakura nkajya nkuririmbira Hano nubwo byanga warakoze kumbyara Iruhukire maze unyurwe n'injya Mama uzamora ku mutima Nubwo nakuze ishusho yawe yo nyibonamo Yesu ziko nabuze numa ifoto yawe Fasha ujye unsengera na nyuma y'isi nzabeho Nzakuboneho Nkubereyo Umekeho gatoya Numva uko biryoha Nzakuboneho Nguhobere ma Umekeho gatoya Numva uko biryoha Mama, zamora ku mutima Nubwo nakuze ishusho yawe yo nyibonamo Yesu ziko nabuze numa ifoto yawe Fasha ujye unsengera na nyuma y'isi nzabeho Nzakuboneho
Ni true story. Papa, I mean mama agira ikibazo cy'uburwayi kwa n'umubyeyi yabyararwaye. Ubwo burwayi ntibwamera guhita ataha nyine kumubyeyi atura umwana. Then tugumayo, ubwo burwayi bunamuhitana, ndi no kwa muganga direct kuko yapfuye ngiye nanjye ntarava mu bitaro nyine nawe atarasohoka. Urumva ngiye ntago nari muzi. Ni ukuvuga ngo mama yaratwite. Ya, yaratwite. None umubyeyi yatwite, ajya ahita arwara. Yego. Ajya mu bitaro agiye kwivuza gusa bisanzwe. Yego. Arangije abyarirayo. Abyarirayo, none hanapfirayo. Yeah. Brenda, kumva story. None se muri iyo story uvugamo ngo nibura mbere yo kumbyara yungisha inama. Basi nsezeranya niba ntagiye kukubabaza. Ngiye kukubaza ngutonganya mubyeyi wanjye. Nibura mbere yuko unyibaruka, ubanze ukambaza. Kuko sinari kwemeza, sinari kwemera kubyara umwana utazakuza. You believe you call it a charity for once a cause. Eh, now I'm going to go and leave a chess with you, a chill of it. Sure. I'm to go and get away. Cheese up with your sister. Yeah, Nine, yeah, the kumva nyine koko akabikoze bakabikoze kuko kamubwira ati nibura utansiga kabisa cyase tukijyanira bikaruta niyo mpamvu rero nawanditse mu rongo ariko kuba ndiho ni imana ya ni imana akenshi n'abantu badukurikiye hari abafite amahirwe yo kuba barakuze babona ababyeyi ariko n'abandi musangiye ubwo buzima nize ngorane umwana utararezwe na mama we avuga naso umwana utararezwe na nyina cyo nabonye cyo nzi neza sinzi uko nabyita bavuga ko umubyeyi yari imana ariko uburere uburere imico hari kwihangana utabufite muri wowe hari ibintu bumva uhutiraho gukora kuko ntago wigeze ugira umuntu ugubwa ati pay attention kuri iki ngiki have iki ngiki ikora iki ngiki zibukira niyo mpamvu rero mpamya ko ku muntu afite nyina abo afite fondation y'ubuzima ububuze nka fondation kizakugira umuntu muzima yawe hari abantu benshi bafite no kano kanya usanga bakundana bagirana ibibazo ni iki ndashaka kubumvisha agaciro kumubyeyi Umuntu ufite umubyeyi magingo akibasha kumubona mu maso amenye ko atabazigera kumubona nagenda ayo ni amahirwe atajya agaruka experience wayimenya ari uko utakimufite ariko ntago nabikwifuriza ariko njye utamufite nicyo nabwira umuntu uyo sura uri kubona mu maso yawe niyo yiyo ku buryo itazagaruka iramutse igiye kabisa ya Giye kukubaza utonganya mubyeyi waje mbere yuko nyibaruka urgiye ubanze ukambaza mawe sinari kwemera kubyara umwana utazakuza gusimana papa senga yo yahinduye amateka ikora ibyo batakeka imuhunda aradukunda jya mubabaza kenshi akamfata nkaho ndi umwe ku isi akankosozi neza iyo mbabaye ntabwo aryama ahora ku mava asenga asengera kuzongera kubonana nagufata nka mukeba yananumye ngo ngusuhuze burya ngo nikica kagira mubi yuburetseho nkakura nkajya nkuririmbira hano nubwo byanga warakoze kumbyara
iruhukire maze unyurwe n'injya mama zamora ku mutima nubwo nakuze ishusho yawe yo nyibonamo ese uzi ko nabuze numa ifoto yawe fasha ujye unsengerana nyuma y'isi nzabeho nzakuboneho nkuhobereyo umekeho gatoya numva uko biryoha nzakuboneho nkuhobereyo keho gatoya numva uko biryoha inkoni nizo nyungu z'umuhate w'ibyo nshyiramo ingufu Let's go. Inkoni nizo nyungu z'umuhate w'ibyo nshyiramo ingufu ibaze ko mbura ruguru kandi no hepfo nafite iturufu muri make naheza nawe dayiremi w'abasazi niho nsangwa nyagasa nuzi uko biryana nciye inzigo maze mbona inkoni zamba yego sinkura nk'isabune ariko se kubibuye nabyo biragatabwa muri sivi yuko nakuze iminsi nibonye ndira niyo yuzuza ajenda ubanza ari igihe bavuze buri gihe uko yanitse aribo narirenga njya mbabazwa n'iwacu bihe by'ingo na cyumba mariye nanjye ntaho mbaye mpora miga ibiceri gusa keji life nayo nyihora mideni icyo nshaka kubamba nyibona ikibazo kikaba inzira nibyo bimbera ibamba oh yes ibanga mpora n'agahinda n'urupfu rwanze kunjyana ngo nirwankunda inkoni nizo nyungu z'umuhate w'ibyo nshyiramo ingufu baze ko mbura ruguru kandi no hepfo nafite iturufu muri make naheza nawe dayiremi w'abasazi niho nsangwa nyagasa nuzi uko biryana nciye inzigo maze mbona inkoni zamba muri make naheza nawe dayiremi w'abasazi niho nsangwa nyagasa nuzi uko biryana nciye inzigo maze mbona inkoni zamba Remedio kwa ngofero iyo ndirimbo ya mama yarasohotse iri hanze yarasohotse yarasohotse iri kuri wayisohoye ryari ifite na video ifite na ni visualize okay sawa cyane Brenda kutavuga indirimbo tureke rero okay Brenda kubera cyo ruri kurira story iri moto hari umuntu uzi ibyabayeho cyangwa ariko dukomeza na interview ya gatatu ndabona muri radio kuza ya Remedy uri umuhanga urabizi abantu barabimbwira kubera ko njye mparamaranira gukura numva ni fresh nkavuga nti ndi gukura koko ya urumva nzi ko ngenda nkura n'icyo nzi akenshi lyrics z'umuntu busanga zishobora kumunyidentifying ubuzima bayeho batekereza n'ibindi bigiye bitandukanye utekereza ko indirimbo zose uririmbye hano urumva ko ni stories zibabaje z'ubuzima inkoni z'i Kigali hari naho waririmbye ngo uragerageza ariko na Kigali nayo uhora uyirimo ideni bivuze ngo uhora hari ikintu ugomba kwishyura ewana mwe kabisi yawe kandi hari n'icyo wakora ewana kabisi wumva hari igihe kizagera noneho ukaririmba lyrics zo kunezerwa ku byo Remedy azajya aririmba ati twanyweye twasinze nta gihe kizagera izo lyrics nzireka kuko nzaba nabivuyemo ariko hari abandi bazaba babisigayemo mpamya ko nta gihe kizagera ngo numve ko zigomba guhagarara burundu n'ubundi nzakomeza nk'umuhore nk'uko nkora kuko hari izindi ndirimbo mfite zitabivugaho so ariko nta gihe kizagera ngo numve ko ntagomba kuririmba mene zino messages kuko hari abantu benshi bazikeneye nyine cyangwa se batashoboye kuziririmba badashoboye kuba abahanzi nk'ubu hari umuntu utashoboye kuba umuhanzi ngo yandike lyrics za mama ariko akaba yumva ni indirimbo we ashoboye yakabaye kuba yakwandika ni indirimbo njye iriya mama nyisohora niyo ndirimbo njye ngiriye akamaro nkavuga nti
ibintu birashoboka iyo ningi imaze kuririmba inkoni zamba nizo ndirimbo nakoze mu buzima bwanjye nkavuga ni mu muziki burya burya hashoboramo kuvamo ikintu kuko nakoze izindi ziragenda zienda no kugira ibihumbi 200 kuri YouTube ariko kabona n'umundi ziracyansiga nduyu nguyu ni ndirimbo rero mbona iyo uririmbye indirimbo igafata abantu benshi nabyo na feedback ntutinda kuyibona naho izindi zo ntazo nzaziririmba nzazisohora ya ni sawa cyane YouTube channel yawe harya yitwa Remedy Kongwe Remedy byanjye gute Remedy ni ra isigufi ya Rwanda nanone na Danaya Kongwe mu Kinyarwanda Remedy Kongwe ni fresh byatari ngira ngo unafite project cyashya iri hanze reka dufate time tubirebeho gatoya sibyo imba deja ari tayari tubirebeho gatoya nyuma turahita tugaruka mu kanya kuko mukora ryo kuri screen yawe the show is live what we do we inform and entertain Remedy in the house Remedy man relax zawe zose kumba numva man ziri touching Ndabona se biba bitakoze. Byakoze byakoze urahangaho rwose bwakoze. Muri ndirimbo uri kuvuga ngo mvuye mu buzima nkaba umukire. Ntabaye umukire. Mana wambwira iki kare wabikoze. Mbaye mvuye mu buzima ntabaye umukire mana wambwira iki. Kare wabikoze. Sawa mugani wera yakubwira iki. Ese ubundi se wone ikintu wita ubukire. Kuba umuntu yihagije mu biribwa. Nicyo cya mbere buriya babu. Nicyo cya mbere. Urumva? Wabanza kugira ibiribwa cyangwa wabanza kugira ibiribwa? Wabanza kugira ibiribwa wa muntu. Ubuzima se. Nene si saso ni iki? Ibyo abantu bita isaso si ryo. Isaso do. Icya mbere ubwo kuba umukire kuri wowe ni ukwihaza mu biribwa. Ni ukwihaza mu biribwa. Icya kabiri ukaba utambaye ubusa. Wambara. Then ukagira aho urara. Ukagira n'aho uba. Habaye ari ahantu hadashobotse ariho umunsi yitema ariko ukaryama. Gusa ubwo buhafite. Ntabwo haba ari aho kuko bagusanzemo mu mutekano bagusanzemo uriruka. Ok, uba nko mu nzu ya fake fake. Ok. Tuvuge uba nko mu nzu wenda ya 20. Ya 20. Ese hari ikibazo? Ntacyo waba uri umukire. Uri kuzamuka bukurira. Hari umuntu ugeze kumbwira ati twari turi ahantu arambwira ati nyamanza igihe ndi umukire ntise gute. Nireba naje hari umujama tubana muri Kigali ubu nsigaye mba mu nzu ya Kenzi. Ndayikodeshereza. So umuntu si umukire babu. Yateye imbere. None se urumva aba yateye imbere. Ariko nibyo. Nibyo bro ni uvuga ngo n'ubundi ubarahera kuri zero. Rimwe, kabiri. Urumva ari. Ikibi wabiririmbye muri ugeze kuririmba muri mu ndirimbo yawe. Nimba utabivuze wavuze ngo ikibi ni ukubibuye nyine ukaguma hamwe. Yego sinkura nk'isabune ariko se kubibuye nabyo biragatabwa. Sinkura nk'isabune ariko nabwo no kuva ntaho njya nta naho mba. Mbese arwo rikura nabyo biragatsindwa. Nabyo biragatabwa. Sawa cyane ngira ngo tuba tugenda tugana no ku musozo ariko uri umuhanga kandi kuraje kabisa. Ariko buriya n'indi mu producer bumva nko mu Rwanda uvuga uti n'umuntu mana njyewe mbashije kumugeraho tugakora ball ya fresh. Mbashije kumugeraho ni element kabisa. Element time yihari giba ari bize byata undi ni kizi nawe twakora ibintu bya kizi byaba ari fresh kizi nawe twakora ibintu bya danje kabisa ngiye nkwemerera audio kwa kizi no mutipe no ufuka mu idece yiso bashimira umuntu beremewe oya nta kibazo no mutipe no wacu mu ruhango yenza kugira kwa kizi next week ewana murakoze cyane kabisa murakoze cyane imana igu umugisha kabisa ewana fresh kabisa ni kuraje rya ndirimbo yawe cyashye yitwa gute yitwa umukire umukire si turi nka saa 12 n'igice nagira ngo numve ibintu biri kuvuga kuri seriye none gisamba none gifite no mu mutwe waya biri seriye ya next week kuwa kane cyangwa kuwa gatatu uzajyana kwa kazi ewana murakoze cyane ubu uzananyihamagarira ndabigize urazirikana nzaguhamagara no mu kipe y'iwacu no mu kipe y'iwacu mu ruhango babu ni nyanga abantu ntabwo nari mbizi bo mu ruhango se wamubwiye uburyo kinini nagutangire nkahita mbikubwira musabe na video ok uri mu kipe yaranyandikiye uri kumva noneho ok noneho akambwira wazamanye tv ok ubundi nabyivugira nambwira ngo wazampaye interiviyu noneho gusubiza bikaba ikibazo wowe ntabwo ibyo biciyemo nanditse SMS nka 12 mu gihe gitandukanye ariko babu nkandika icya nkamubwira famiye z'iwabo zose ngo yumve ko nzizi nkahera kuri sogokuru nkahera kuri mashiki be ariko n'abaturanyi be ntabyumve ngo nibarabone ko muzi umunsi umwe mbona yarananiye
ndavugana ariko ubundi nza hano ku isibo nari kumwe n'umuji wanjye bahano ruguru witwa Damour tumutangiye hano ku muryango ndavuga nti baba ndakwifatiye hari kuwa gatanu nabwo mu masaha nk'aya nari mvuye mu mujyi mfata bisi ibimparitse hari hirya muri parking z'imodoka ahita za hano mpita mutangiye ndavuga nti ninjye Remedy Remedy harya wowe njye nkwandikira nk'ubwo gakondo w'iwanyu ati harya gute mbwira yewe mbere yuko mubwira n'ibyo ari byo byose nabanje mubwira papa we na mama we mpita mubwira nti mbo noneho ni njyewe noneho bayinze kwa wibagiye akantu mubwira aho yize mubwira bo biganye abantu bose ne aravuga ati iki cyane ntago nagicika mpita mubwira ni noneho nyuma y'ibyo byose ukunda abantu bagira passion waraje hano nibyo byatumye ugera hano hanyuma bigenda bite niwe ndi kubaza nge okay yahise ambwira ngo yahise ambwira tumaze kuganira yarambwiye ngo mbo umunsi yampaye abantu ntabwo yigeze nk'ushona kabisa yaguye ku munsi wa kangahe naje hano ari ku wa mbere rega ndabyibuka ku wa kabiri atambwira ati ku wa kabiri uzahagira hawe iminota 30 nari nicaye hano araza turako ariko kuvubwo yabana umusigaye murabacamo abana kabisa nawe rigari oya suba mu ruhango none se ari wowe ukabona iki gitalent kibyibushye gutya no no kikaza kikakubwira ngo nduyi wanyu ngo bakoye ndakuzi ngo mama wangu nibiganye na kana none ari wowe none iki kintu gisekeje nuko ari ugiye kujya umpamagara wowe wariturije kuko iki gitare ngaho oya Brendan was the one ngo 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 ufata nimero za Remedy umuntu ukurije live mu kiganiro urabyumva ubu ngo cyane Remedy reka tumusupporting afite indirimbo cyacha yitwa umukire iri kuri YouTube channel ye YouTube channel yitwa Remedy Kongwe ndetse no kuri social media zigiye zitandukanye kuri Instagram n'andi agiye atandukanye yitwa Remedy Kongwe let's support talent no mupeti n'umuhanga cyane kandi aratanga icyizere azi byo ashaka afite passion kandi afite discipline let's support him katumenyere turi indirimbo mu kirere Remedy wakoze kuza murakoze namwe mwakoze kunyikira next Thursday cyangwa all Wednesday tuzagenda kwa kizi dukorera ya boro ni fresh katumenyere turi mu kirere twe turacyahari what we do we inform and entertain wakoze gutamo isibo TV the choice let's go DJ Mo the choice live